imana si umuntu bene datangireshe nta nugara umwana w'umuntu ngo yicuze umuntu we yaguha akakurambirwa nkari je umuntu aguha turabagira umuntu akaguha ariko akagira kumva rakurambiwe kumva rambiye kuguha kumva biramunanije ariko imana si kwimeze haleluya haleluya imana ije gukora abakwanza aho waseye ni busebukira imana ishimwe ahantu bagukobeye ahantu bakuvugirije induru ahantu bavuze ngo uyu nguyu nabambwe nabambwe niwe bagaruka bakavuga ngo nabamburwe imana irashoboye bakunzi bakwizera Yesu TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabi muri mwebwe nijejwe n'Imana kongera kubana namwe mu buryo bwo gusenga ndetse no kumva ubutumwa bwiza Imana y'amahoro ibaho umugisha amazi iminsi ifite ishimwe mu mutima yuko turi amahoro ndashimira Imana kubwa abantu baba dukurikiye bumva ijambo ry'Imana n'ubutumwa bwiza Imana yacu nibaho umugisha abantu mukanda abantu mu coraling mugahereza abandi abantu mugira ubutumwa bwiza mukabuha abandi bantu Imana y'amahoro nibaho umugisha ndetse dushimira n'abayobozi biyicano Imana nabo ibaho umugisha baba bakoze kudutumira no kudutekerezaho data twese nabashyigikire munyemere rero n'ubundi nje muri kakanya ko kuganira ijambo ry'Imana namwe iryo umwuka yashyize ku mutima wanje ndashaka ko dusoma amagambo y'Imana yanditse mu gitabo cya Yohana ibice 11 n'umurongo wa 17 turaza kugeza ku murongo waho wa 22 igitabo cya Yohana ibice 11 umurongo waho wa 17 handitse amagambo avuga ngo Yesu agezeyo asanga Lazaro amazi iminsi 4 mu gituro i Betaniya hari bugufi bw'i Yerusalemu nka stadio 15 nuko abayuda benshi bari baje kwa Marita na Maria kubahumuriza kuko musaza wabo yari yapfuye Marita yumvishije Yesu aje ajya kumusanganira ariko Maria asigara yicaye mu nzu Marita abwira Yesu ati databuja iyaba wari hano musaza wanje ntaba yarapfuye nyemerera rero tuganire kuri aya magambo y'inkuru za Lazaro Lazaro yungu yari inshuti ya Yesu niko bibiri ivuga Yesu yari inshuti ye ku rwego basangiraga bakabwirana amagambo menshi y'amabanga kandi ku buryo ngo Yesu yajyaga aza mu rugo rwo kwa Marita na Maria aza nk'umuntu wisanga aza nk'umuntu ujiwe mbese byari bari bazwi ko ari inshuti igihe kigeze rero birumvikana ko abantu bari bazi ko Maria na Marita badashobora kugira ikibazo kubera ko Yesu ari inshuti zabo kandi cyane ko bari bazi ko Yesu afite ubushobozi bwo gukiza bwo kuzura byatumaga abantu bumva ko bafite uburinzi nta cyabakoraho kubera ko Yesu ari inshuti yabo ariko Yesu ajya byemera kuba umusenga ukagira ibigeragezo kuba wizera Yesu ukagira ibigeragezo kuba ukunda Imana ukagira intambara Yesu ajya byemera yuko waba umuvuga neza kandi nyamara ukanaburara Yesu ajya byemera ko waba umuvuga neza nyamara igihe kikagera ukageragezwa ku buryo ubuzima bwawe butagenda neza Yesu rero ibyo ajya byemera naje kukubwira ngo Yesu ajya byemera nabyo Yesu ajya yemera ko bidushikaho kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro Bibiliya rero iratubwiye ngo icyo gihe arwaye Lazaro aza gufatwa n'uburwayi akirwara bwa mbere Maria na Marita bajya guhamagara inshuti ye Yesu kuko bari bazi ko Yesu afite ubushobozi bwo kumukiza ngo Marita na Maria ngo barirukanka Maria ngo Marita aragenda abwira Yesu ati inshuti yawe irarwaye Yesu aramubwira ngo uburwayi si ubwo kumwica n'ubwo kugira ngo izina ryawe izina ryanjye rihabwe icyubahiro reka mbabwira aka kantu biratangaje kubona Yesu umubwira ikibazo akagusubiza ko atari cyo kukwica nyamara wowe ukabona uri gushiramo umwuka akakubwira ngo ya nta bibazo bihari nta ntambara yewe Yesu ndashonje ndakenye ati we yanacu uzaba ntago uzasekwa ntago uzakobwa nyamara abantu bakagukoba abantu bakaguseka abantu bakakuvuga nyamara arimo akubwira ko nta kibazo Yesu impamvu abivuga nuko Yesu areba igihe kibigiye kuza kuruta ibyo abantu bari kubonesha amaso kenshi Yesu arenza amaso ibyo turimo akareba kure aho twebwe tutabonesha amaso Imana itugirire neza Yesu ntagajya avuga ibintu byako kanya wowe urimo ngavuga ngo giyozo ngo wambaye neza avuga ejo hanje hazaza
hazaza uko hazaba hameze uzanumve no mu buhanuzi cyangwa se yumuka w'Imana arimo avugana n'umuntu kenshi na kenshi amubwira ibintu byizaza bitandukanye n'ibyo arimo icyo gihe rero Yesu ngo akababwira ngo naga ari uwo gupfa n'ukugira ngo izina ryanjye rihabwe icyubahiro nyamara Lazaro rero akomeje araremba uko Yesu avuga ko nta kibazo niko Lazaro rero ushagaho kuremba mwari nawe nikumeze uko urushaho gusenga niko urushaho kuzazwa n'ibibazo uko urushaho kwinginga Imana niko urushaho kubona ibintu birushaho kuba bibi uko urushaho kubohoza ibyawe niko urushaho kubona biri gufunga bikabana ariko nibisobanuye ko Imana itumvise ahubwo Imana yacu kunikora irebaho twebwe tutarebesha amaso imenyera kure ibyo twibwira imenyera kure ibyo tugambiriye haleluya haleluya Imana yacu ntimeze nk'abantu ijambo ryarambwiye ngo izibyo yibwira kutugirira naga ari bibi ahubwo ni byiza kugira ngo itureme mu mutima w'ibyo tuzabona Imana si umuntu bene data ngo ibeshye nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze umuntu we yaguha akakurambirwa nkari gi umuntu aguha turabagira umuntu akaguha ariko akagera kumva arakurambiwe kumva arambiwe kuguha kumva biramunanije ariko Imana si kwimeze handa abantu barambiwe niho Imana ihera handa abantu bananiwe niho Imana icinzira handa abantu badafite inzira niho Imana icinzira Imana yacu nihabwe icyubahiro nuko ngo Lazaro agera ku rwega remba ndetse ngo agera igihe ajya muri koma Lazaro asa nk'ubuze umwuka Marita ngo ariruka yongera asubira kuri Yesu aramubwira ati inshuti yawe yapfuye ngo Lazaro akimara kuva mu mwuka ngo Marita bibwiye Yesu Yesu aramubwira ngo oya uwo nuko arasinziriye nagapfuye n'ukugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro batana icyo kizere kenshi Imana yavuganye nawe utana icyizere yuko ari bigiye gukoreka utana icyizere ko ari ibintu Imana igiye kurema utana icyizere ko ari ibintu Imana igiye guhindura ariko ari gita bihindura atari ukitwanze ahubwo ari kugira ngo dukomere ku munsi mubi uyu munsi tuzaba bahamye iby'Imana ikora Imana yacu nihabwe icyubahiro hari ibintu Imana itahinduye ku buzima bwawe suka ikwanze hari ibintu wasengeye igihe kirekire suka ikwanze hari ibyo wayibwiye suka ikwanze magambo yagiye gusubiza izayashyira mu bikorwa Imana ni inyangamugayo haleluya Imana ntago ikunda umugayo kandi izabikora neza kandi izabikorera kugira ngo izina ryayo ryubahwe Imana ishimwe Bibiliya ivuga ngo nuko ageze igihe cyo gupfa abantu baramubwira babwira ba Marita na Mariya batireka tumushyingure birumvikana muri icyo gihe abantu bari babashungereye abantu bari bazi ko Lazaro atuwari inshuti yiwe bari babashungira bavuga ati inshuti yanyu kizura bapfuye inshuti yanyu kizura barwaye inshuti yanyu kigihindura ibintu niki cyatumye inshuti yanyu itabasuye birumvikana abantu batangiye guhimba amazina bakavuga bati buriya inshuti yanyu mwayicumuyeho buriya inshuti yanyu mwayikoreye ibyaha nicyo cyatumye bareka ntago ikibakunze ariko reka mbabwire aka kantu hari igihe Imana ikureka atarukwe wayikoreye ibyaha hari igihe Imana ikureka atarukwe kwanze ahubwo kuko igambiriye kutugirira neza haleluya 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 ngo razashiramo umwuka bigera ku rwego bamushyingura ngo baragenda bamutereka ahantu bashiterekaho igitare bibagirwa amateka n'amakuru y'uyu mugabo baravuga ati ibyo bintu ntibigikunze turabiritse ariko ngo mu gitondo kimwe Imana ishimwe haleluya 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 ngo mu gitondo kimwe badatekereza ngo bagiye kubona ngo babona ngo Yesu ariziye hashize iminsi ne Lazaro yarapfuye Lazaro yaranutse abantu bibagiwe amateka abantu bibagiwe amakuru ibyarakazi yakubwiye Imana warabihinduye wagiye no gukora ibindi ibyari urugo wari ibagiwe ubukwe imyaka ugeze n'ugikeneye no gushaka cyangwa gushakwa hari byari iduka ryawe ryarahombye wabibagiranye hari byari deni baguteje cyamunara abantu baraguhururiye baje kureba ibyabaye iwawe hari byaragakiza abantu babona ntakakiriho haleluya ariko ibyo byose nta bituma Imana idakora icyo yagambiriye ku buzima bw'umuntu abantu bashobora kuvuga ibyabo ngo abantu baravuga ngo Lazaro byararangiye ndetse ngo agera n'igihanuka Imana ijya yemera ko binuka Imana ijya yemera ko n'uwakubahaga kubahuka Imana ijya yemera ko n'udashaka ko kwinjira mu buzima Imana ijya yemera ko Satana dusuzugura ariko reka mbabwira aka kantu ntago Imana igikunda ko atujora ntago Imana igikunda ko Satani yegukana insinzi Satani yaza akakubwira amajwi ati ye urasebye isira kubonye abantu baragusekereye dore byagenze gutya dore byanze nago bigikunze ariko Imana twizeye haleluya haleluya ntago ijya yemera ko yegukana insinzi kuri finali Imana irakora haleluya nje kubwira abantu bategereje Imana kuri finali ngo iminsi nishize bagiye kubona babona Yesu araje Lazaro baramushyingu yaranibagiranye Marita ngo aramusangarira niho twasomye aramubwira ati yuburi hano umusaza wanjye naba yarapfuye ariko ubudora amaze kane aranuka
Yesu aramubwira ngo ntago yapfuye, nakubwiye ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe, byumvikana ko ibyo dukora byose birakwiye ko tugira kwizera. Kwizera niko kutuye imbaraga zo kubaho ubu tugomba kubaho. Imana ishimwe, udafite kwizera Imana ntago byakorera guhagarara mu mwanya Imana ishaka. Imana ishimwe cyane. Ngaramubwira ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nuko ngo barangije aramubabaza, Yesu arababaza ngo Lazaro ari hehe? Bati ari hariya kandi bamushyizeho igitare. Ndashimira Imana ko ije gukora, ntago yitabaza abantu bakure, ahubwo bamushyizeho igitare niwe bakimukuraho. Abakuvuze niwe bagusobanura, abakwanze niwe bakugarukira, abagombeje niwe bakungura. Haleluya, haleluya. Iyi Imana ije gukora, abakwanze aho wasebeye niwe usebukira. Imana ishimwe. Ahantu bagukobeye, ahantu bakuvugirije induru, ahantu bavuze ngo uyu nguyu nabambwe nabambwe, niwe bagaruka bakavuga ngo nabamburwe. Imana irashoboye. Narimbingingi Imana kakanya, ntago nzi iminsi bimaze, ntago nzi igihe ibintu byawe bimaze, ntago nzi ibihombo ufite abantu bimaze, ariko nuhumure. Navuga ngo humura, nukuri Imana iracyafite imbaraga zo gukiza. Imana iracyafite imbaraga zo kuzura. Imana iracyafite imbaraga zo guhindura. Imana iracyafite imbaraga zo kugira ikirema mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana iracyakora. Reka dusenga n'Imana kandi twizeye, nukuri Imana iraza gukora imirimo n'ibitangaza. Yesu abaho umugisha. Ntago nzaho ibyawe byapfiriye, ntago nzaho ahantu byaboreye, ntago nzaho ahantu byanambiye, ntago nzaho ahantu bigeze, ntago nzaho ahantu byakugendekeye. Ariko navuga ngo humura. Ahari ni diplome zawe, ahari ibyawe byararambitswe, ni dosiye zawe barambitse, zaboreye ahantu, ntago bigikunda, ntago zimuvinga, ntago zikora. Ariko humura. Nahari byashoboka ko yaba ni diplome yawe bashyize hasi, n'amadresse yawe bashyize hasi. Ahari ni ibyangombwa byawe byaradindijwe. Ahari ni uburwayi bw'umwana wawe bikugeza ahantu habi. Ariko nakubwira ngo humura, Imana yacu irashoboye. Tugiye gusenga Imana uyu munsi, tubwira Imana ikureho igitare. Nubwo byanutse ishobora kubihindura bishya. Uwanukaga mu kanya yarababwiye ngo nibamuzingure, bamukura mu mapamba bari bamushyizemo, ngo arangije bamuhereza benewe ngo baramusuhuza, baramwegera. Uwagaragaraga nk'uwanukaga bamucyura ari muzima. Imana ishimwe. Mana turagushimiye, uri hejuru ya byose, urakomeye, uri umukozi w'umuhanga. Rabbi Jezi, ni wowe wera, ni wowe wera, ni wowe wera. Haleluya, izina ryawe ni ryubahwe, ubwami bwawe nibuze. Ngaho komeza amaboko ya bera kandi ugire neza buri umwe wese. Mbaraga z'Imana zigaragare mu bera, utsindishirize umuntu uwo ari we wese. Kandi mwami Imana, bafite ibintu byababoreyeho, bafite ibintu byabanukiyeho, bafite ibintu bamaranye igihe kirekire byamaze gupfa, barasuzugurwa, mazina yabo aratukwa kandi barakumenye. Ndakwinginze ugaruke bose bireba, ugaruke hagati mu bantu, ubikorere kugira ngo izina ryawe ryubahwe, ubikorere kugira ngo ababakikije, aba batuka, aba basebya, bamenye ko Imana twizeye ifite imbaraga. Ngaho bazurire kandi baremera amashimwe buri wese mu mutima we. Urakoze kuko Imana ikora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imbaraga zawe, kwera kwawe ni kugaragara kuri buri umwe wese mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze. Amina. Shalom, shalom. Yesu abahe umugisha.